Nzamiga style n'imihanda y'u Rwanda, nakomeze gukubita imirongo y'u Rwanda. Naje mpura n'amaniga yanjye yahangaha icyoko, nkubikubita imirongo hasi hejuru, ariko benshi cyane bagiye bagenda bavuga utugambo hirya hino cyane, ariko njyewe nzabatega amatwi bumve neza, kuko ntinzigera mbabwira icyo mushaka. Mwese muzajya mubona nihitira nk'igenge, mbasangira ngendo banjye mumenye ibyanyu. G, reka ninjiriye muziki muri rap nyarwanda, reka nkomeze mbagucishirizeho izi mission, kuko nizo naje nje kubabwira. Nabonye amatwi mba ndambiwe, ndavuga ati reka ntohereze ubutumwa muri beat z'abasaza, kuko mwese mwese mujye mugera hirya hino mwumve Papi Sosotere. Reka ariko ibyo ababwira ni ukuri, kandi namwe cyane ntabwo muzigera mwibaza igiki ukuri gutya gutya ni iki peke stand peka, ariko njyewe nzabakubita rap nyarwanda, kuko menshi cyane ntabwo bazigera bibaza CG G kuki yaducyurira bigeze hano, kandi ntabwo ari kubacyurira. G kamana manya akantu kamwe, G ndibaza kuri bo abagangsta bagiye bagenda bacuruza ubugambo hirya, ariko nanjye nkabakubita imirongo ya rap, ninjira muri game yabo, ninjira muri peace yabo, ariko benshi cyane bakagenda bavuga ubutiku budashinga, ariko njye nzababwiza ukuri. Shumi zanjye, nawe munyegere mbabwiza ukuri, kuko namwe ntabwo mwigeze mumbabarira. Reka mbahe ubutumwa burebure cyane butazanarangira, nzabubaha kugeza ku ndiba ya rap, kuko kugeza ku munota wa nyuma wanjye sinzigera mbaha mu butumwa bwanyu, kuko ntabwo namwe mwigeze muceceka kuvuga ubugambo ngo Pakiso Pakiso Sotere ngo ni umuhatsari, ni umuki kamana agiye ha. Reka nkomeze mbabwire, ni muramwumve beat ihurutse gusa, mwumve ntabwo muri stage party kama still love you rap, kandi ntabwo nitsinze mu nkingi kurya hit wapi, no deva, kuko naje nje guha abasangira ngendo iyi mirongo itagira impinduka, kuko ngiye naje muri game mbeki cyane bavuga utugambo hirya hino, nzabakubita imirongo kamwe kipa Kristo. Reka mana yo, reka ninjiriye muri iyi beat, kandi namwe cyane ntabwo mwigeze mungirira impuhwe, kandi nanjye ntabwo nzagirira izindi, kuko namwe ntimurajya mu mirongo mishya. Kamana yeah, wari wa mukungu wanyu Paxos Hoteli wabakubitaga imirongo ya Rwanda. Come on.